reka nizere kumeze neza cyane udahwema kubana natwe kuri Intashya TV nkwifurije gukomeza kugira pasika nziza ndetse ukomeze uryoherwe cyane. Anyway, abantu benshi bigiye bibatungura kubona ibyamamare bisanzwe bibarizwa muri kariyeri zitandukanye ariko cyane cyane zitari za gospel kubabona mu rusengero. Ubusanga iyo bababonye mu rusengero rimwe na rimwe bijya bibatungura cyane umuntu akibaza ati se uyu nawe ajya gusenga, ariko abenshi muri bo ubusanga nk'abahanzi batandukanye baba baratangira kariyeri yabo mu nsengero mu ishuri ryo ku cyumweru baririmba mu makorali bikabazamura bikabageza ku rwego baza kuba bakomeza ubundi buzima bwo hanze. Iyo babisobanura bavuga yuko nta gushobora kuba icyamamare mu Rwanda Uwiteka ataguhaye umugisha, nta gushobora kuba umustar Uwiteka atabyemeye. Uno munsi rero ndashaka nkumvishe rimwe mu mashimwe yagiye agaruka cyane ku mbuga nkoranyambaga agenda avugwa nk'amashimwe y'ibihe byose. Ni ishimwe rya Nyampinga w'u Rwanda 2020 Miss Naomi. Miss Naomi ni umwe mu ba usibye kuba yarabaye Nyampinga w'u Rwanda 2020 ni umwe mu ba jeune kazi bakurikirwa n'abantu benshi hano mu Rwanda. Ikindi cya kabiri ni umwe mu bantu bakunda kugaragara mu bikorwa bigiye bitandukanye harimo ibijyanye no kwamamaza harimo ibijyanye n'ubuzima busanzwe, ariko kumubona mu rusengero ni bimwe mu bintu binejeje kandi binogeye ijisho. Ndagira ngo nawe ukurikire ino video wumve ishimwe rya Miss Naomi hanyuma itumbwira wowe kubona aba bastar baje mu rusengero barimo barashima Imana kuri wowe ubyakira gute ubibona ute ubifata ute ibyumviro byawe abari be. Iri ni ijwi ry'umuhiburayo, reka twumve Miss Naomi ashima Imana. Nishyuraga umuntu Minerval kandi byukuri umva sinzana nakuraga amafaranga koko iyo umuntu ahembye iyo umuntu ahembwe agira uturu twinshi akishyura agasanga asigaye amafaranga angahe yose yarashize. So kuri njye sinzana nakuraga amafaranga ariko Imana yashoje akabagije umuntu no mwaka. Ishimira Imana nuko baravuga umurage atanga nyine icya cumi atanga amafaranga y'icyacu urumva nyine ibihembwe ukora y'icyacumi ukaza kugitanga ahangaha ariko njyewe nabaraga amafaranga habwira Imana urayibona ntibivamo amafaranga arashize agiye nabasanga amafaranga menshi ari mu cyacumi habwira Imana reka ngweho makeya ukundi kwezi nzayongeraho noneho nyakube nyazana ahangaho nkiguriza abwira Imana nguriza amafaranga rero nkumva umutima urambwiye se uzi ko aya mafaranga ubona ari akazi Imana yaguhaye kugira ngo nawe ubashe gukemura utubazo twawe. Habwira umutima wanjye humura nawe rega nimbona ndi ukwezi gutaha nzayongeraho nyatange mu cya cumi. Nyikubwira ku makuru yagiye aranga pasika hari indi nkuru yanyeganyije imbuga nkoranyambaga nkiri kuvuga ku byamamare nagubwira ibyamamare bisanzwe muri kategori zitandukanye sinema imiziki n'ibindi byiciro bitandukanye ubusanga rimwe na rimwe iyo bagerageje gukomoza kuri Bibiliya cyangwa se kuvuga ku mashimwe y'Imana usanga ari ibintu biba bitamenyerewe cyane kuko abenshi baba basanzwe bazwi mu ndirimbo rimwe na rimwe bakoresheje abakobwa bambaye ukuntu rimwe na rimwe nabo bameze ukuntu rero rimwe na rimwe iyo bumvishe bavuga Imana ububona ari ibintu bitangaje. Ndimo ndavuga kuri uyu musore w'icyamamare ukomoka mu gihugu cya Tanzania yitwa Nasib Junior abantu benshi bamuzi ku izina rya Diamond Platnumz. Uyu ni umuhanzi ukomeye uririmba indirimbo za secular music ubwo yari ari mu gitaramo cya pasika agasabwa kugeza ijambo ku bari bitabiriye uyu muhango yagaragaye arimo arasoma imirongo yo muri Bibiliya. Ibi ngibi ntago byakiriwe neza na bamwe mu
mubizera babarizwa mu idini rya Islam kuko bavuze ngo ni gute ushobora gutinyuka gukora ibintu nkibi ubizi neza ko muri iminsi turi mu bihe by'igisibo ni mugiye kandi ababarizwa mu idini rya Gikristo bavuze ngo bitinde bitebuke ibyaremwe byose bizavuga ko Yesu ari umwami rero mu magambo yasangije abantu abari bitabiriye uyu muhango harimo utumwa bw'isuko bwanditswe na Yohana ibice 13 guhera ku 34 avuga ngo itegeko rishya ngo mukundane nkuko nabakunze mube ariko namwe mukundana ibyo nibyo bose bazabamenyeraho ko muri abigishwa banje ni mukundana iri akaba ari ijambo Diamond Platinums yasangije abari baraho avuga ati pasika ni igihe cyiza cyo kongera kwibuka icyo Imana yaturemeye ni igihe cyiza cyo kongera kwibuka ko tugomba kuzamura abari hasi ni igihe cyiza cyo kongera kwibuka ko hari ibintu nk'ikiremwa muntu dukwiriye kuba dushyira mu ngiro Diamond Platinums ibingibi bije nyuma yuko hari abantu benshi cyane bagiye bamusaba yuko yazagerageza akagira indirimbo yakorana na bamwe mu bahanzi bakomeye ari mu gihugu cya Tanzania baririmba gospel Mheshimiwa Waziri Mkuu kupitia afla hii ya mtoko wa Pasaka tunapata fursa ya kujifunza mengi yanayohusu neno la Mungu, upendo wa kujitoa kwa ajili ya wengine kama Yesu Kristo alivyojitoa kwa ajili ya wengine. Mheshimiwa Waziri Mkuu, ukisoma katika vitabu vitakatifu, mfano Bibiliya inasema katika Yona 13 mstari wa 34 mpaka 35, naomba ninukuu. Amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo. Hivyo watu wote watatambua kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi. Lakini pia Mathayo 22:39 inasema amri ya pili ni kama ya kwanza, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Mwisho wa kunukuu.